Bakristo bavandimwe, Yezu Kristo akuzwe. Nongerere kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yezu Kristo, mbifuriza amahoro n'ibyishimo bituruka ku ijuru. Inema y'umwami wacu Yezu Kristo, urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bihorane namwe. Ndagira rero ngo mbere dutangiye isengesho mbere y'ikiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi kitwinjiza muri iyi noveni tugiye gutangira idutegurira umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana ndetse ikomeza kudutegurira n'umunsi mukuru wa Pasika. Dawe Mana ishobora byose, twongeye kugushimira ibyiza byose ukomeje kutugirira. Wewe waduhaye umwana wa Yezu Kristo, akemera kutwitangira adupfira ku musaraba, akaturonkera ubuzima bw'abana b'Imana. Uyu munsi tuje imbere yawe twongera kugutakambira, dutakambira isi yose cyane cyane abanyabyaha, kugira ngo ukomeze kutwohereza Roho Mutagatifu atuyobore kandi atumurikire, maze iyi minsi mikuru ya Pasika turimo ndetse n'uyu munsi mukuru w'impuhwe z'Imana bikomeze kuturonkera inema n'imigisha bituruka ku ijuru. Tukweretse rero abo bose bashaka kwiyambaza impuhwe z'Imana, abo bose baza gutangira iyi noveni itwinjiza kandi itegura uyu munsi mukuru w'impuhwe z'Imana, ngo kuri buri wese inema n'imigisha by'Imana bimwigaragarize, impuhwe zawe zikomeze kutwiyereka cyane cyane abanyabyaha, maze ubuzima bwacu bwose bukomeze kuguhesha icyubahiro. Tubigusabye ku bwa Kristo umwami wacu, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Bakristo bavandimwe, cyane cyane mwebwe inshuti za Yezu Nyirimpuhwe, inshuti za ruhango, twongeye kwishimira aka kanya duhawe kugira ngo twongere dutaramane namwe, twongere dusengere hamwe, twizihiza iyi minsi mikuru ya Pasika ndetse n'umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana tugiye kwizihiza. Nk'uko mubizi, turi muri cya gihe cy'inyabutatu iyo utegurira umunsi mukuru wa Pasika. Byose naho bitangirira ku rupfu n'izuka bya Nyagasani Yezu Kristo, ndetse bikatugeza no ku munsi mukuru w'impuhwe z'Imana, wawo twizihiza ku cyumweru cya mbere gikurikira Pasika. Nk'uko mubizi rero, uyu munsi ni wa gatanu mutagatifu, dukomeza kuzirikanaho ibanga rikomeye ryo kwemera kwacu no gucungurwa kwacu. Yezu Kristo umwana w'Imana apfira ku musaraba. Njibyo ibyo dukomeza kuzirikana kuri uyu munsi. Tuzirikana ko umwana w'Imana yatwitangiye, umwana w'Imana yemeye gutanga ubuzima bwe apfira ku musaraba, akaba ari kuri uwo musaraba turonka umukiro wacu, kuko nyuma y'iminsi 3 yaje kuzuka. Uyu munsi twakomeje kuzirikana urupfu rwa Nyagasani Yezu Kristo, batwibutsa ko ijambo rya nyuma ntabwo ari urupfu. Ijambo rya nyuma ni ukuzuka. Yezu Kristo rero amaze kuzuka, yifuje ko abamwemera bose n'abamukurikira bose barushaho kuzirikana urwo rukundo n'impuhwe yakomeje kutugaragariza. Ikiganiro tubaha kuri uyu munsi ni ikitwinjiza muri mwisengesho ry'iminsi 9, isengesho rya noveni tugiye gutangira, ridutegurira kuzizihiza neza umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana. Tuzizihiza kuri iki cyumweru ku itariki ya 11, icyumweru cya kabiri gikurikira Pasika. Nk'uko Nyagasani Yezu Kristo yabishatse, yashatse ko abantu bazirikana urwo rukundo n'impuhwe bye, bazirikana ko uko yemeye gutanga ubuzima bwe, uko yadupfiriye ku musaraba, ari nako yakomeje kutugaragariza urukundo n'impuhwe bye, ahamagarira natwe twese abantu
kugira ngo tugaragaze urwo rukundo mu buzima bwacu bwa buri munsi. Yifuza rero ko uwo munsi w'impuhwe z'Imana, umunsi w'ibyishimo, umunsi w'amahoro, umunsi wo kwakira no kuzirikana kuri urwo rukundo n'impuhwe byayo. Niyo mpamvu yahishuriye mutagatifu Mama Faustina igihe amubonekeye ko yifuza ko isi yose yajya yizihiza ku buryo bw'umwihariko umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana, kugira ngo abantu baronke inema n'imigisha by'Imana. Uwo munsi ukabanzirizwa n'amasengesho y'iminsi 9, amasengesho ya noveni. Reka yenda mbivuge mbisome nk'uko Yesu Kristo ubwe yabibwiye Mama Faustina, kugira ngo natwe tubashe kurushaho kwinjira muri iyo gahunda twasigiwe n'umwami wacu Yesu Kristo. Ngo Yesu antegeka gukora noveni mbere y'umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana, kandi ngomba kwitangira uyu munsi nsabira isi yose ngo ihinduke kandi imenye impuhwe z'Imana, kugira ngo buri muntu wese asingize ubuntu bwanjye. Ndifuza ko ibirimwa byanjye binyiringira, bityo rero nshishikariza abantu kwiringira bikomeye impuhwe zanjye zitagereranywa. Umunyantege nke n'umunyabyaha ntibatinye kunyegera, kuko nubwo ibyaha bye byaba bingana n'umusenyi wo kwisi, byose bizazimirira mu mpuhwe zanjye. Ayo ni amagambo dusanga mu kanyamakuru ka Mama Faustina, umurongo w'1059, aho Nyagasani Yesu Kristo yahishuriye Mama Faustina ko abaziyambaza bose impuhwe z'Imana muri isengesho ry'iminsi 9 bazarangira bahawe izo mpuhwe kandi binjiye mu rukundo rw'Imana kurushaho, ndetse bagahabwa n'imbabazi z'ibyaha byabo. Uyu munsi wa mbere wa noveni turatangira dusabira abanyabyaha b'isi yose, dusabira abanyantege nke b'isi yose, kandi tukabikora tuzikana cyane cyane ryabanga rikomeye twasigiwe na Nyagasani Yesu Kristo, ryatangiye ubwo yatwitangiraga ku wa gatanu mutagatifu adupfira kugira ngo tuzanire umukiro w'abana b'Imana. Mbifurije rero urugendo rutagatifu ruhire. Iyi minsi 9 tugiye gutangira ya noveni itubera iminsi yo kwegera ubwiza bw'Imana, itubera iminsi yo kurushaho kuzirikana urukundo n'impuhwe bya Nyagasani, maze iyi Pasika tugiye kwizihiza n'uyu munsi mukuru w'impuhwe z'Imana bizaduhe kurushaho kongera kwakira no kwinjira mu mpuhwe z'Imana nk'uko Nyagasani Yesu Kristo yabyifuje kandi yabitanganije Mama Faustina. Muri iryo sengesho Nyagasani Yesu Kristo yongera kudusaba kongera kubaha isaha y'impuhwe z'Imana. Ni ya saha ya saa 9 Yesu Kristo yarambuye amaboko ku musaraba akatwitangira. Ni ya saha umukiro wacu wanyuzeho. Ni ya saha itwibutsa ibyiza byose bya Nyagasani. Nkabamamagarira rero abakristo bose babishoboye kugira ngo muri iyi noveni, muri aya masengesho y'iminsi 9 tugiye gukora, tuzajya gukora iteka ryose kuri Patris TV isaha ya 9 tujye duhura kugira ngo tubashe kurushaho kuzirikana iyo saha yo gucungurwa kwacu. Tuzirikana iteka ko umukiro wacu uturuka ku musaraba, hahandi ku isaha ya 9 Yesu Kristo yatwitangiye. Yesu Kristo yabitangarije abihishuye Mama Faustina ko uzajya mwiyambaza wese kuri iyo saha akibuka urukundo n'impuhwe by'Imana, azajya aronka inema n'imigisha by'Imana, kandi azajya arushaho no kuzirikana abanyabyaha no kuzirikana isi yose, kugira ngo twese hamwe twakire kandi tuzirikane urwo rukundo rw'impuhwe z'Imana. Adushishikariza kurushaho no kurangamira ya shusho ya Yesu Kristo nyir'impuhwe. Ni ya shusho ya Yesu ndakwizera twese tuzi, uko yabihishuriye Mama Faustina yamubwira ati mujye mureba murangamira ya shusho. Kuri ya shusho nari mfite indoro nk'iyo nari mfite cyagihe ndi ku musaraba nshaka gucungura no gukiza isi yose. Iriya shusho yo kwirangamira nabyo bidufasha kongera kurushaho kwibuka ya ndoro ya Yesu Kristo waturebaga ku musaraba, areba ari abari kumwica, ari n'abari baje gushungera, ariko abo bose abagiriye impuhwe, kandi ari za mpuhwe na rwa rukundo rugiye kuronkera isi yose umukiro. Ngiyo rero isaha ya 9, ngiyo ishusho y'impuhwe z'Imana Yesu Kristo yakomeje kutwibutsa
nguwo umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana tugiye kwizihiza, byose tukabikora kugira ngo twakire urukundo n'impuhwe by'Imana. Bidufasha cyane cyane kurushaho kuzirikana abanyabyaha, kuzirikana abanyantege nke, tuzirikana ko izo mpuhwe zose tuzironkera ku musaraba, tuzironkera mu rukundo rwa Nyagasani Yezu Kristo watwitangiye. Yezu Kristo yongeye guhishurira Mama Faustina ishapure y'impuhwe z'Imana. Muri iyi minsi 9 ya Noveni tugiye kwiyambaza impuhwe z'Imana, hazaba harimo ni shapure y'impuhwe z'Imana, aho tuvuga ngo kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Turashaka kwifatanya namwe mwese inshuti za Ruhango, turashaka kwifatanya namwe mwese abakunda impuhwe z'Imana, kugira ngo twitegure neza uyu munsi mukuru w'impuhwe z'Imana, twubahiriza iyo saha ya 9, saha y'impuhwe, twubahiriza iyi noveni y'iminsi 9, ariko kandi dushyiraho n'ibisingizo by'impuhwe z'Imana, kuko Imana ni inyampuhwe, itinda kurakara kandi ikagira urugwiro. Niyo mpamvu nzaririmba ibisingizo bya Nyagasani ubuziraherezo. Maze rero uyu munsi twifuje ko tuzirikana ku banyantege nke, tuzirikana ku banyabyaha, tubasabira, dusabira isi cyane cyane muri iki gihe cya coronavirus. Murabona ko turugarijwe, murabona ko ibihe turimo ntabwo biri gutuma twizihiza Pasika nkuko bikwiye, ntabwo bituma twizihiza umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana nkuko bikwiye. Ariko kandi ubumuge imiryango ya kiliziya ifunze, nubwo imiryango y'amashapeli yacu afunze, umuryango w'impuhwe z'Imana wo uracyafunguye, umuryango w'ijuru uracyafunguye. Mbararikiye rero mwese kurushaho kwifatanya natwe muri aya masengesho y'iminsi 9 tugiye gukora, tuzirikana abanyabyaha, tuzirikana abanyantege nke, turagiza impuhwe z'Imana abo bose bashakashaka urukundo n'impuhwe byayo, kugira ngo uyu munsi mukuru w'impuhwe z'Imana uzatubere umunsi mukuru w'imigisha, umunsi mukuru w'ibyishimo, umunsi mukuru wo kongera kuzukana Nyagasani Yezu Kristo, kongera kwakira urukundo n'impuhwe bye, natwe tukabisakaza hose, nkuko yabwiye Mama Faustina ko uzamamaza impuhwe z'Imana wese azabironkeramo imigisha, azabironkeramo imigisha y'Imana, maze dufashe Yezu Kristo gukiza isi. Mbararikiye rero kugira ngo mbatumire twifatanye kuri Pacis CV iyi noveni amasengesho y'iminsi 9, buri gihe isaa 8:30 tuzaduhura, duhure dutangiza inyigisho, dutangiza isengesho, ndetse tuzashyiraho n'ubuhamya bw'abo Nyagasani Yezu Kristo yagaragarije impuhwe ze, kugira ngo abo bose badufashe kurushaho gukomeza kwinjira no kwakira impuhwe za Nyagasani, ndetse n'indulgensiya zishyitse tuzakira ku munsi mukuru w'impuhwe z'Imana. Buri munsi rero muri ayo masengesho y'iminsi 9 azajya atangira isaa 8:30, hazajya hatangira inyigisho cyangwa se hajyemo ubuhamya, hanyuma hajyeho isengesho, hajyeho ishapure y'impuhwe n'ibisingizo by'impuhwe z'Imana, twiragiza impuhwe z'Imana, twiragiza isi yacu ndetse n'abanyabyaha n'abanyantege nke, maze uyu munsi tugiye kwizihiza w'impuhwe z'Imana uzatubere umunsi w'ibyishimo n'umunsi w'amahoro n'umunsi w'umunezero. Nk'uko mubizi, ubusanzwe mu Ruhango habaga umunsi mukuru w'ibirori bikomeye byo kwizihiza umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana, ariko ibihe turimo ntabwo bizatwemerera guhura nkuko twari dusanzwe duhura twese. Gusa ntabwo bizatubuza gusenga, ntibizatubuza gutakambira Imana, ntibizatubuza kongera kwiragiza no kwiragiza ari abarwayi bacu, ari abanyantege nke, ari abanyabyaha, ari nabo bose bagiye kure batakaje ukwemera. Tuzabaragiza Imana mu isengesho tuzakora ku munsi w'impuhwe z'Imana. Muzi ko Yezu Kristo yahishuriye Mama Faustina ko uwo munsi abazakora urugendo rutagatifu bazabironkeramo indulgensiya zishyitse. Ubusanzwe mu Ruhango twajyaga dukora rwa rugendo rwo kuwa gatandatu, n'ubundi tuzarukora tudahamagaye abantu benshi hirya no hino, ariko tuzatambagiza isakramentu, tuzifashisha imodoka, tuzifashisha ikoranabuhanga, hanyuma imodoka izaba itwaye isakramentu igende riha umugisha, aho n'ubundi twari dusanzwe tunyuza umutambagiro wacu, tutakambira Imana, twitura isi yacu, twitura abanyabyaha bose, kugira ngo uyu munsi wongere kuronkera isi yose umukiro. Ku cyumweru ku munsi mukuru w'impuhwe z'Imana,
igitambo cya misa kizabera mu Ruhango, kizayoborwa n'umwepiskopi wacu Musenyeri Simaragidi, ariko ntabwo abantu benshi bazaza mu Ruhango. Nk'uko mubizi, hayemeye kwakirwa 30% gusa by'abinjira mu kiliziya. Igitambo cy'Ukarisitiya kizaca kuri televiziyo, ubwo rero abashaka bazakurikirana iyo gitambo cy'Ukarisitiya kuri televiziyo Pacis TV, ariko bitabujije ko muzajya no muri misa mu maparuwasi yanyu. Gusa umutima wanyu wose muzawerekeze ku mpuhwe z'Imana, maze ko dutakambira isi yacu, dutakambira Nyagasani Yezu Kristo nyir'impuhwe, adukize iki cyorezo cya coronavirus, adukize ibyaha byacu, adukize ibigeragezo n'ibibazo turimo, ubuzima bwacu bwose bukomeze kurangwa n'amahoro n'ibyishimo bituruka ku ijuru. Maze rero mbifurije mwese ibyiza bya Nyagasani, mbifurije mwese imigisha y'Imana. Yezu Kristo yabihishuriye Mama Faustina, ku isi nta mahoro izagira igihe cyose izaba itarangamiye impuhwe z'Imana. Ndabatumira rero muri aka kanya ngo dufungure imitima yacu tuyifungure yakira impuhwe za Nyagasani. Iyi Pasika itubere Pasika y'imigisha. Urupfu n'izuka bya Nyagasani Yezu Kristo bitwibutse ko ibyo byose byabaye kubera rwa rukundo n'impuhwe umwana w'Imana dufitiye, afitiye isi yose, maze tuzabashe kwizihiza neza iyi minsi mikuru, kandi izabashe kurushaho kutuvugurura ku mutima no ku mubiri, ubuzima bwacu bwose bube igikoresho gitagatifu Nyagasani akoresha. Mbifurije rero imigisha y'Imana, mbifurije urugendo rutagatifu. Uyu wa gatanu mutagatifu twinjize muri iryo yobera rya Pasika, kandi iyi Pasika nayo itwibutse urukundo n'impuhwe by'Imana. Tuzizihize uyu munsi w'impuhwe z'Imana kuri kiriya cyumweru dufite umutima ukeye, dufite umutima ufunguye, twiteguye kwakira imigisha Nyagasani yatugeneye, maze dutakambire isi yose, dutakambire abo bose, hari abarwayi, hari abandi bose bakeneye impuhwe za Nyagasani, kugira ngo tubashe kubaho mu mahoro, mu byishimo no mu rukundo dukesha Nyagasani Yezu Kristo wapfuye akazuka. Umunsi mwiza kuri mwese, umunsi mwiza ku miryango yanyu, umunsi mwiza ku bana banyu, abavandimwe n'inshuti. Yezu Kristo nyir'impuhwe naganze mu mitima yacu. Yezu Kristo nyir'impuhwe nakomeza tuyobore kandi atwiragirire. Yezu Kristo nyir'impuhwe nakomeze kudusakazaho ibyiza bimuturukaho, maze n'aya magorwa turimo n'ibigeragezo turimo ntibiduce intege, ahubwo bidufashe kwegera ubwiza bw'Imana, tuzabashe kurushaho gukomeza gusingiza urwo rukundo n'impuhwe byayo hamwe n'abavandimwe bacu hirya no hino. Umunsi mwiza rero, kandi iyi gahunda n'urugendo rutagatifu dutangiye bizaronkere twese imigisha, bizadufashe kurushaho guhimbaza izina rya Nyagasani Yezu Kristo. Murakoze. Tugiye rero gutangira noveni yacu uyu munsi. Tuza gutangira isengesho ryo kuri uyu munsi dusabira abanyabyaha n'abanyantege nke, tuze gukurikizaho ibisingizo by'impuhwe z'Imana n'ishapule y'impuhwe, dusabe n'umugisha uduherekeza muri iyi minsi yose uko ari 9. Murakoze, murakarama. Dusabira isi yose impuhwe. Nyagasani Yezu w'impuhwe nyinshi, urangwa no kutugirira imbabazi kandi utubabarira buri munsi, ntiwite ku byaha byacu, ahubwo urebe icyizere tukugirira kubera impuhwe zawe zitabarika. Twakirire twese muri uwo mutima wawe w'impuhwe nyinshi, nta n'umwe usubije inyuma. Tugusabye kubw'urukundo ruhuza n'Imana Data na Roho Mutagatifu. Amen. Dawe uri mu ijuru, ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro dutunga ruduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Ndakuramutsa Mariya, ujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Hubaha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, duteka yubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Dawe Mana ihoraho, reba n'impuhwe isi yose,
cyane cyane abanyabyaha bafitiye icyizere umutima w'impuhwe w'umwana wawe Yezu Kristo. Kubw'ibabara rye tugaragariza impuhwe zawe kugira ngo dushobore gusingiza ububasha bwawe ubuziraherezo. Amen.